harimo uwo bitwa amahoro hakabamo uwo bita muhozi na murumuna we hakabamo na zirikana uwo nguwo niwe murumuna wa muhozi hakabamo undi mugabo wari wambaye ikoti zina rye ndumva ari rigenda rincika rugendo hakabamo na rugendo rugendo n'amahoro bari bafite n'imihoro kuri mikoro za BTN TV Nyirahakorimana Vestina umugore wa Ndahimana batuye mu kagari ka Mvuzo ho mu murenge wa Murambi arimo kudutangariza urutonde rw'abaje mu rugo rwe bakamwicira umugabo bamuhondaguye ndetse bakanamutemagura bamukekaho ngo kuba yibye intama nagiye kubona ari ninjoro mfarankinguje mpamagara ngo nyine mugiye ndimo nditegura mbyuka ngo njye kumukingurira ako kanya ngungengeze ku rugi numva induru zitangiye kuvuga numva bamwatatse batangiye kumukubita ngo yibye ubwo nanjye nahise ngira ubwoba mpita nkingura ku irembo ngenda nirukanka ariko umutima unyangamunda nkaruka nje kureba ibyo bintu yaba yibye nsanga intama irambitse aho ngaho n'uwo muhungu bavugaga ngo bayibanye yari murumuna wabo ubwo umuntu atangira gukubitwa gutyo paka hapfuye igishengura abaturage bakanashingiraho bavuga ko urupfu rwa Ndahimana ari politiki yakozwe yo kumutega iyi ntumbi y'intama nuko barayagwiza mwene kaza nenda bavugaga ko bafatikanyije kwiba iyi ntama ndetse bakanayica yakorewe iyi ntumbi y'intama bakamugeza kuri police station ya Murambi ngo mu gihe kitarenze isaha imwe akaba yari yamaze kugaruka kwe dukeka ko nje uko giti cyanjye n'amaguru abiri nyaka kuriya ntama ari umutego wagombaga kwicisha Ndahimana kuko iyaba ari ukwiba nibura kuvanye nare yemerewe kumurihira baba baranemeye bakamurihisha igisambo cyabo ko bari bagifite bamwiciye iki umugabo macimba niwe baje akavuga ati umwana wa kanaka bamwishe ngo yibye intama ni uriya mwana ko nyimugoroba yarari budakiranya iyo ntama agiye kwizana ryari isaha zingana iki ubona ari umugambi wari waracuzwe buriya wende bafite umugambi wo kugira ngo kuko uwo mwana baramuziraga cyane nkurikije ukuntu uyu mwana twabanaga muri society uyu mwana igihe cyose nta bujura nigeze mwumvaho nta kintu cy'umuturage yigeze yatwara wenda ngo tukishyure nanjye babimenyeshe ndi mushikiwe habe n'ikintu n'iki na kimwe natangajwe nuko bavuze ko baje bakazana intama bayishe nkuko amakuru yagiye atangazwa nubwo abantu aha barimo kubihisha kwiyo iyo ntama ngo bayizanye umuhungu yagiye kumushaka mu busanteri mu budakiranya ati nzanye imari uze ujye kumfasha kuyireba umwana yarazamutse ajya kureba iyo mari nibwo batangiye bajya kumucoca atazi iyo mari yariyo uko bari bayishyize ku muryango ubwo rero twe dukeneye ubutabera n'indishyi y'akababaro y'umuntu namwe mutubere abavuye icyo gitero ngiko mbibona nko kuntu hari nk'ikintu kibyihisha inyuma bo ubwabo bari baje bagambiriye baje ubwabo bazanye n'umuyobozi w'umudugudu bazana n'umuyobozi w'umudugudu wa Munyinya niho ngaragariza n'akarengane binjira nk'ubuyobozi bw'umudugudu wa Munyinya binjira mu mudugudu w'iraro ntibigeze babyutsa nyina w'uwo bakekaga ahubwo bujura ntibigeze babwira umuyobozi w'umudugudu bate twatahije igisambo mu mudugudu wawe w'iraro baraza bajya mu rugo rw'umuntu baramwihererana baramukubita agerageje no gusimbuka urugo yirukanse aho yirukanse uwamufatiye yo wamukurikiye bita zirikana uwangango n'ubundi ni wa muryango umwe baragiye bamuhururizwa n'undi muntu bita Mukashyaka Jeanne d'Arc aravuga ngo dore ngo undi yabacitse ngo ari hepfo hariya ngo nimuze ngo mumufashe ngo atabacika barangije baragiye bamusangayo bamaze kumusanga ubwo mama nawe mukecuru mukandere yari berata nibwo yarabyutse abyumvishije nawe akanguwe n'induru arangije n'ubundi ubwo yahise agenda akurikiye abo bantu birukanse bakurikiye uwo wari ubahunze kubera inkoni baragiye bagezeyo mama aravuga ati kuko yarabonye iyo ntumbi y'intama igaramye aho ngaho n'uwo muhungu bita bakunda kumwita ku izina rya biza no ariko yitwa ngo yitwa Barayagwiza Celestine Baragwiza Celestine uwo bamusize aho ngaho ari nawo wabonye wikoreye intama
bamusize aho ngaho uwo muhungu wakaza ninda bakurikira uwo ngo bateye mu rugo iwe baragenda bamusanga aho ngaho yarahurujwe ngo yafashwe n'umuntu umwe zirikano wari umufite baramukubita undi asigara arinze intama nta kibazo afite bamushyizeho umuyobozi w'umudugudu ngo ari umurinze baragenda bakubitira uwo aho ngaho mama yaragiye aravuga ati nta ntama mbonye nimba ari yo yibye nanjye ndayibonye tuzi uburyo yari yahageze nimba ariyo yibye nje n'umwana wanjye ndamwishyurira yari kumwishyura kuko yaramubyaye nta bushobozi yari abuze ntibatumye nibura agira n'ijambo avuga uw'amahoro uwo muhungu wakaza nenda mukuru wowe wasigaye arinze intama yahise akubita mama inkoni yo kwitako n'ubu ngubu ribu yarayifotoye bagaragaza ejo bundi yiriwe kwa muganga kuwa gatandatu mubona impamvu urwego rw'ubugenzacyaha ribu budafata abo mu muryango wakaza nenda bakubakubise musaza wanyu bimuvira mu rupfu bakanamutemagura mubona impamvu badafatwa ngo bakurikiranwe ari iyihe amakuru dufite natwe niyo mpamvu dusaba ubutabera bwimbitse dusaba ubutabera bwimbitse na perezida wa repubulika kugeza ubu ashobora kudufasha kubona umuntu akubitwa agakubitirwa agakubitwa nabo mu mudugudu bimutse mu mudugudu wabo bakajya mu wundi mudugudu batamenyesheje ubuyobozi bw'uwo mudugudu nawe mushobora kumubaza umudugudu wiraro ko hari ubwo umuyobozi wa munyinya yaje ashoreye icyo gitero akamugezaho ko yatahije igisambo mu mudugudu we noneho ubwo ni impamvu badafatwa twe ntituyizi gusa ubutabera bwo nibwo buzi dukeneye bwimbitse kuko inzego z'ibanze zo ntacyo zadufashije kuko yakubiswe yakubi na umutekano nge mbona kuri isa nta umutekano mbona nimba umuntu akubitwa kugeza ubwo yishwe akicwa mudugudu ahahagaze abi aje ashoreye igitero ari umuyobozi ntagira ikintu na kimwe atangariza na polisi ubwe ari umuyobozi w'umudugudu nta mahugurwa babona nje ni cyo kibazo niba ku ruhande rwanyu amahugurwa nk'inzego zibanze kuki atamenyesha ati twafashe igisambo ngo akigeze mu butabera nimba ari n'igisambo cyishure tukumva ngo turabona intama ngo irakase igakatwa igakatwa n'uwo mwene kaza nenda kandi akaba ari bo baza bagakubita hakicwa uwo mu muryango w'ambugurizi wa kaza nenda agasigara kandi akicwa na bene kaza nenda ku ruhande rwa nyina wa nyakwigendera avuga ko ubwo yasangaga umwana we bamuri nabi bamuhondagura ndetse banamutemagura bari bahagarikiwe n'umukuru w'umudugudu wa munyinya akabinginga akababwira ko nimba umwana we yibye afite ubushobozi bwo kumwishyurira aho kureka kumutemagura ngo nawe baramwadukira bamukubita ikibando nge ubwanjye nari ndyamye rwose ndi umukecuru ufite telefone numvishije izo nduru n'inkoni nyinshi navumbutse mu buriri mfata telefone aho nayiraje ndebye kuri telefone nsanga bibaye isaha ine n'iminota icumi ubwo noneho numva umuntu aragonga numva undi arirutse bari abantu benshi nk'uko turaha kuko n'abagezeho aho bamubagiraga rwose narahahagaze ndahakubitirwa ubwo noneho njye nahise nsohoka mu rugo ngeze ku irembo nkubitana n'umukobwa bita Mukashyaka umubyeyi we ni Margarita Mukancogoza turasuhuranyije mu ntoki tumaze gusuhuranya turazamukanye twerekera kwa Ndahimana wanjye tuhageze Mukashyaka we yahise ahamagara kubera ko bari barimo kubaza uwo muhungu wakaza nenda ngo Ndahimana arihe uwo ba nawe bari kumwe nawe wabo yarabashubije ati rwose ubu nanjye ntago mbizi aho yahise ajya ubwo yari yirukankanywe n'umuhungu wa Ngango bita Zirikana yamugaritse ubwo aho yamugaritse mu mbuga kwa Margarita Mukancogoza ubwo yahise amwicaraho hejuru amuherana gutyo niko guhamagara Mukashyaka uwo aramubwira ngo yahise Mukashyaka kuko we yahise abahamagara aho bari aho bari kumwe n'uwo murumuna wabo arababwira ati ahubwo undi muntu bamufashe dore ari hepfo hano iwacu ku muharuro iwacu niho barimo kugundaguranira umuhungu wawe yapfuye uruhe rupfu icyifuzo cyanyu ubwo nikiye kuri uwo muryango wakaza nenda njyewe ubwanjye ntabwo ari uwakaza nenda gusa bafatanyije n'abahungu b'umugabo twahirwa
kuko rwose zirikana na rwose n'uwo mugabo twahirwa mu gitondo yarahageze mu gitondo nari nibereye mu mbuga mu gikari wanje ubwo arimo kuvuga arimo kubaza uwo muhungu wa kaza nenda yabyaranye n'umugore konsili yari arimo kumubwira ngo nikosesha ngo ko mwari mwararangije ishyamba ryanjye ngo none ngo ubicyanyereka ahantu ndaha Imana ari ngo asubire mu magambo yo guhora abantemera ishyamba buri munsi ngo ubicyamure nibyo bari barateguye ese mugabo batabitegura wambwira ngo nkanjye nk'umukecuru uko nagiye nkamanika ikiganza nkavuga intu uyu n'umwana wanjye murimo murica mwadohora koko nemera kumurihira umugabo mahoro mwene kaza neta yantambitse inkoni yitako aha byaraboze ntiriteze no kuzanakira none subu ndabyizeye ko ntagomba kugwa hejuru uyu mwana wanjye ubiki kizere nakigirane kubagabo banteye mu rugo gutyo nanjye ndi nyina w'umwana babinyujije ku rukuta rwa Twitter ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo bwagize buti mbere ya byose turihanganisha abo mu muryango wa nyakwigendera kandi tunibutsa abaturage ko niyo baba bakosherejwe batagomba kwihanira abakekwaho gukora iki cyaha bahise batoroka ubufatanye na polisi na ribu barimo gushakishwa ngo babihanirwe aya makuru kandi yaje kongera gushimangirwa na polisi nabo babinyujije ku rukuta rwabo rwa Twitter aho babishimangiye bagira bati muri aho iki kibazo twarakimenye ndetse n'abakekwaho kugira uruhare muri urwo rupfu barimo gushakishwa murakoze ibi byashyizwe ku rukuta rwa Twitter biterwa utwatsi n'abaturage ngo kubera yuko abo mu muryango wa Kazane batungwa agatoki mu kugira uruhare mu kwivugana Ndahimana barimo kwidegembya ku manywa y'ihangu dore kubwo twageraga muri aka kagari ka Mvuzo ahari hiteguye gushyingurwa umurambo wa nyakwigendera uyu mukuru w'umudugudu wari uhagarikiye abamwishe yadukubise amaso agahita yurira igare agakizwa n'amaguru twaje ku ishyamba dutegereje umurambo unanize isaha uwamwisha nyirizina bahagarikiye aratubonye ahise afata igare aragiye duparitse hano ari hano afashe igare arigende mudugudu yigende mu yongozo wa munyinya yahagarikiye igitero kiraza cyicu umwana kuri isaha turahagaze nibura aho kubyara yanumvishije ko bimeze ahise afata igare arigende duparitse aho hasha amakuru mashya tuzamenya kuri iki kibazo nimba babagize uruhare mu iyicwa rya Ndahimana baba bamaze gutabwa muri yombi tukazabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Murambi wo mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda ndi Ndahiro Valence Papi.